Amahoro bana b'Imana, muze dutakambira Imana ngo idukize kuri wa kane w'icyumweru cya mbere gisanzwe tariki 14 Mutarama 2021. Isomo rya mbere ni ryo mwebwe barandikiye Abaheburayi umutwe wa gatatu murongo wa karindwi kugeza kwa 14. Bavandimwe, nk'uko Roho Mutagatifu abihamya ati, uyu munsi nimwumva ijwi rye, ntimunangire imitima yanyu cy'igihe cy'amananiza nk'uko byabaye ku munsi w'igeragezwa mu butayu. Abasekuruza banyu bangerageje bashaka kunyinja, nubwo bari barabonye ibikorwa byanjye mu myaka 40. Nicyo cyatumye ndakarira iyo nyoko, maze ndavuga nti, iteka ryose umutima wabo uraruka, ntibamenye inzira zanjye. None narahije uburakari bwanjye ko batazinjira mu buruhukiro bwanjye. Muramenye rero bavandimwe, ntihakabe n'umwe muri mwe wigira mu mutima mubi ngo yitandukanye n'Imana nzima abitewe no kubura ukwemera, ahubwo buri munsi muterane inkunga. Igihe cyose hakiri uyu munsi ibyanditswe bivuga, maze ntihagire n'umwe muri mwe unangira umutima ayobejwe n'icyaha. Twabaye ko kumwe na Kristo, niba ariko dukomeje kudahinduka ku mimerere yacu mu ntangiriro. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo umutwe wa mbere umurongo wa 40 kugeza ku 45. Muri icyo gihe umubembe azagana Yesu apfukama imbere ye amwinginga agira ati, ubishatse wangiza. Yesu amugirira impuhwe arambura ukuboko amukoraho avuga ati, ndabishatse kira. Ako kanya ibembe bimuvaho arakira. Yesu aramwihanangiriza amusezera ako kanya amubwira ati, uramenye ntugire ubibwira, ahubwo genda wiyereke umuhereza bitambo kandi uture ibyo Musa yategetse abahumanuwe, maze bibabere icyemezo cy'uko wakize. Uwo ariko ngo amare kugenda atangira gutangaza no gukwiza hose iyo nkuru, bituma Yesu atagishoboye kwinjira mu mujyi ku mugaragaro, ahubwo yigumira ahantu hadatuwe, akaba ariho abantu bamusanga baturutse impande zose. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, Imana ihora hafi yacu ngo idukize. Muri amasomo turazirikana ku nshinga yo gutakamba. Urataka ugatakira ugutabara, akaguterura, akagutaka, akagutonesha. Uwo ni Yesu dutakira, ntadutenguhe. Ese njyewe iyo ntawe mu mutego ntakira nde? Ntakambira nde ngo ntabare? Gutakamba ni ugusaba, yewe gusabiriza. Pas prier seulement, mais supplier. Kwinginga, gutabaza, gutakamba, gusenga, gusaba. Dore amategeko abiri yihuse yo gusenga neza. Fermer les yeux et ouvrir le cœur. Ni ugufunga amaso y'umubiri ngo iby'isi bitakurangaza, ukiheza mu by'isi ngo Imana iguhezagire, ukitarura isi, ukitaba Imana. Noneho ugafunga amaso y'umutima ngo urangamire Imana yonyine, nk'uko isomo rya mbere na Zaburi ya 94 bagarutse ku kamaro k'umutima mu kurangamira Imana bati, uyu munsi nimwumva ijwi rye, ntimunangire imitima yanyu cy'igihe cy'amananiza nk'uko byabaye ku munsi w'igeragezwa mu butayu. Amen. Ese njyewe iyo nsenga umutima wanjye mwerekeza he? Ku Mana cyangwa nkomeza kurangara nkarangamira iby'isi n'ab'isi? Yesu yatambuka simumenye, kandi narangiza gusenga nanjye simbe nakwibuka n'ibyo narindimo. Niba hari ku isoko ry'ibiribwa cyangwa niyo hari ku isoko kwa Yesu, uyu munsi turabona umuntu urushye ukeneye kuruhuka akaruhukira kwa Yesu, akeneye gutabarwa na Yesu. None aramutabaje amutakambira ngo mutabare. Ni uyu mubembe utakambira Yesu, yewe ndetse agapfukama imbere ye ati, Yesu ubishatse wankiza. Yesu amugiriye impuhwe arambura ukuboko nuko aramukiza. Urakoze Yesu. Uyu mubembe ntabwo ategeka Yesu ati nkiza vuba. Ntabwo umubembe atugarika Yesu n'igitutu. Ntabwo ahata Yesu nk'uhata ibirayi n'ibijumba. Nk'aba bandi bati, Yesu nutankiza sinzongera kugaruka mu kiliziya, Yesu nutampa ibyo musabye uraba unkojeje isoni. Ye baba we, bavandimwe, Yesu akiza igihe cyose ashakiye, agatanga uko ashaka. Mbese byose nubwo twamusaba tumutakambira, burya niyo abikoze ni uko ari we ubishatse. Ntabwo ari ubutungane bwawe gusa bwatuma ubona icyo wasabye, ahubwo gushaka kwa Yesu, ugushaka kw'Imana. Ariko muri byose hagomba natwe mu mukiro wacu uruhare n'ubushake bwacu no gutitiriza dutakamba. Yesu niwe uvugiye ati, nimusebe muzahabwa, kandi ikigaragara ntawe usaba Yesu ngo abure guhabwa. Kuki abantu biba? Bavandimwe, burya gusaba birakomera. Dore ko ikintu cyose gisaba kwicisha bugufi cyose kirakomera. Umuntu wiyemera wirata yumva yashikuza, agafata ku ngufu, akambura abandi kuko nyine yumva ari umunyamaboko. Mubyeyi, nugirirwa ubuntu ukabona mugenzi waje kugusaba serivisi akagusaba ku biryo, uzaba utomboye, uzamugirire neza, uzishime unezerwe,
kuko gusaba ari iby'Imana, ariko ugasaba ibyiza ukamenya no gutanga ibyiza. Ari nabyo Mutagatifu Agustini yavugaga ati, impamvu dusaba ntiduhabwe ni eshatu. Nuko dusaba turi babi, tugasaba nabi, tugasaba ikibi. Rimwe, gusaba turi babi ni ugucicisha bugufi ngo dusabe penitensiya twigorore n'abandi. Burya turonke imigisha myinshi igihe dukeye ku mutima, mbese nk'uyu mubembe wabanje gupfukama. Ibembe bishushanya ibyaha bituma duhaga kato, tukajya kure y'Imana, tugatura kure y'abavandimwe kubera umunuko. Ariko muri penitensiya, ukuboko k'umusaserdoti kurambuye mu mwanya wa Yezu kuradukiza, tukaronka inema z'Imana. Kabiri, gusaba nabi. Iyo usabye nabi ntuhabwa. Ni kwa gusenga amasengesho ya munkize, uhushura, uhurutura no gucyatura, ni nko kunyaga no gushikuza. Ibintu byo gufata Imana nk'igikoresho cyacu bizadukoraho, tukayinaniza ngo tugirire vuba vuba. Ubwo n'ubuhakanye muvandimwe, ejo n'ejo bundi uzamenyera Imana, utangire utegeke uti, ndavuze Imana mpe gutsinda, ndategetse Imana munkize. Ye baba we, umunsi umwe umwana wabaga kwa nyirarume akajya abona nyirarume afite impano y'agatangaza idasanzwe. Buri mugoroba yashobaga gukuramo amenyo akayitereka mu kirahure cy'amazi. Umwana yakwitegereza ubwo bubasha bwa nyirarume, ushobora gukuramo amenyo ku mugoroba akayasubizamo mu gitondo, nuko umwana agahora asenga asaba Imana ngo nawe izamuhe impano nk'iyo y'agatangaza yo kujya akuramo amenyo akayasubizamo. Ariko ubwo kwari ukugira ngo ajya niyemera no kuri bagenzi be. Wa mwana rero yaje kurambirwa igihe kibaye kirekire, Imana itamusubiza. Birumvikana Imana ntiyamuhaye iyo mpano, dore ko nyirarume ayo menyo yarayo yari yaraguze, mbese n'imbago, kuko andi yari yarakutse. Imana ikamufasha ityo. Birasekeje, none umwana ngo arashaka iyo mpano, nuko agatangira arenganya Imana ngo yaramurenganyije. Gatatu, gusaba ikibi. Ni nk'amasengesho wavugira ku banzi bawe, nyagasani umpe abanzi banjye batsindwe, Mana abana w'umuturanyi umfashe ntibatsinde, ntibazajye ku ishuri, Mana umfashe abanzi banjye bahure n'ibyago. Nka rya sengesho ry'igisambo kiti, Mana ngiye kwiba ukore ku buryo batamfata, cyangwa yandaya irara mu bucuruzi ngo iri gushaka ituro rya kiliziya. Ese muvandimwe, ituro ryavuye mu Buganda vure mu Buraya Imana izarishima koko? Hari n'abandi benshi muri iyi minsi bari gusaba ngo koroni ikomeze yandure, kugira ngo babone aho bagurishiriza ibicuruzwa byabo. Ye baba we, mbega bagome, ni ba bantu bashaka gukirira mu rupfu rw'abandi ngo mugenzi wanjye napfa ndaronka byinshi. Hari n'abandi benshi bana n'Imana bikorera ibyo bishakiye, bisabira ibyo bashatse, nyamara Imana yo mu kudusubiza ibishaka kudukiza ari ku mukiro w'iteka ijuru. Dieu nous exauce toujours en vie de la vie éternelle. Icyanyuma nsorezaho ni iki cyitonderwa cya Yezu, kutabyasasa. Le secret, Yezu abwira uwari wakize ibibembe ati, uramenye ntugire uwo ubibwira. Bavandimwe, Yezu ntabwo adukiza ari gushakishamo amakuzo, akeneye kwamamara ngo bamukomere amashyi ngo yiyerekane yiyemere, ahubwo abikora nka ya ngoma y'Imana yihishe muri twe, ibanga ry'umukiro, bigatwigisha natwe kudahugira mu makuzo y'abadushima bakadutaka, twagendera kuri icyo kinyenga bikarangira dutanye. Muhanga ati, le bien ne fait pas de bruit et le bruit ne fait pas de bien. Icyiza ntikivuze induru nk'uko induru cyangwa urusaku nta cyiza rugira. Rero ikiruta byose mu gutakamba no gusenga ni ugufunga amaso y'umubiri, tugafungura amaso y'umutima, tukarangamira Yezu tugera neza buri munsi. Iyo mfungura umutima mbona Yezu mu buzima bwanjye, nuko ngapfukama nk'uyu mubembe nkagira nti, Yezu ubishatse wangiza. Ahasigaye nkareka ugushaka kw'Imana kugakorwa ntaba ari ukwanjye. Urakoze Yezu kunyumva, urakoze Yezu kunkiza. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu. Ni wowe mukiro wanjye.